aba seseri bose na abafasha mu byamatora haba mu Rwanda no muri East Africa ubwo no kuvuga muri East African Community muri rusange Afrika yose n'isi yose icyambere abagore abagabo n'abanyabibiri hamwe n'abasore n'abakobwa ibikwerere abasaza n'abakecuru mwese hamwe bose hamwe twese hamwe abaseseri nshaka kuvuga muraba kataraboneka koko muraba kataraboneka yego nibyo muraba kataraboneka icya kabiri kuva amatora yabaho muritanga bidasanzwe mukanabwirirwa ndetse bamwe bakanaburara mukomere kandi ikindi murangwe no kwihangana mwabaye abarimu imyaka mumaze mu kazi muri ako kazi ni akazi k'intashyikirwa muri Afurika no ku isi yose muri komisiyo y'ibihugu mu matora muri ab'ingenzi hose nge perezida nyaperezida ndabasuhuza cyane cyane yambu ikibugira gatatu komisiyo iyo yanzuye hakurikiraho gushinga leta bityo rero muraba ingenzi bakataraboneka ku isi yose hose rwose icya kane ari nacyo cya nyuma bityo rero mwihutisha byose ibintu bikihuta byakwihuta bikagenda neza iterambere rikihuta iryo hasi n'iryo hejuru mu nda y'isi ku mazi ku butaka birumvikana ndabasuhuza ubugira kangahe mugira amahoro haba mu Rwanda East Africa Afurika no ku isi hose isi yose mugira amahoro mwese mujye mumbariza kuri wa@ruda.tk uyu niwe perezida nyaperezida Barafinda Sekikubo Fred perezida w'amahoro umunyapolitike mwiza w'amahoro ubarizwa ku nomero ngendanwa gutairanya 250 7-24-26-26-22 mujye mumpamagara munsohoze amasaha 28 nanjye ndi stand by class 1 kubasohoza kandi ndabakuye imana ibarinde hirya no hino ku isi yo hose hirya hino imyaka yose muri abagore n'abagabo kandi n'abana banyu bose mujye mubansohoreza